거라 그리고 이제 뭔가 세번사 드레인 후세의 일부리 발반난 인수 응구하노 알면서 구하대시가 예 우리 기사 마이브나 안산지 하노 하노 티틴즈 니시자네 음번에 나기에도 이추야 차와 이치인치 임수는 에테 기수비서 아마 이거 기사 고스 에이 이 야라파쇼 그쎄죠 알코 하노 피테 이 사람은 wajuranika inkweto harimo na siripa rwose nta kibazo cyo kujya muri dushe ikindi teyiranje wabibonye wabibonye ki teyiranje hano harimo iki umuriro ukora ku gikuta hakaka wabibonye inzu yanjye yujuje byose ariko se boss ko nzimye ubwiye ko inzu yawe yujuje byangombwa aya mazi je kandi nkwe bozamara igihe cyenda niki ubundi sinzu yawe urabona nayo ryamamo hayikubigwamo matorase hano ngaha ushyiramo matero ukaryama wanditse kane urumva kamenyenge kwiga imibare uryama wanditse kane gutyo kwakunda abasore hari umugore ugira se ako bose nge ntabwo nje kwiga muri kigali nge uyu muntu nje kwiga uturutse mu cyaro cyayo i kigali urahaza i kigali se nje kwiga kane